Nabanje kubaha ikaze mwamaze gukanda subscribe kuri Bwiza TV, nawe turakanda kuri subscribe. Iyo ni umwanya kugira ngo ukande subscribe tujye tubana. Mu nkuru n'ibiganiro tuba turimo kugenda tubategurira. Reka tugaruke ku byo utigeze umenya ku bwicanyi bwakorewe abanyapolitiki basaga 60 b'igitarama nyuma ya kudeta yakorewe Kayibanda. Habyarimana Juvenal akimara guhirika ubutegetsi bwa Perezida Grégoire Kayibanda ku itariki ya 5 Nyakanga 1973, yahise amuta muri yombi maze amufungira ahitwa Rwerere mu Ruhengeri. Nyuma y'ibyumweru bike, abari byegera bye n'abayobozi muri leta batangiye gufungwa, bamwe bakatirwa urwo gupfa, abandi bagenda bapfa uruhongohongo mu buryo budasobanutse, biganjemo abaminisitiri na baburugumesitiri bose bari basanzwe mu butegetsi bwa Kayibanda Grégoire. Nyuma y'ijoro ryo ku itariki ya 4 rishyira uwa 5 Nyakanga 1973, gereza ya Kigali izwi nka 19-30, gereza ya Ruhengeri, gereza ya Gisenyi n'iya Gikongoro nizo Perezida Habyarimana Juvenal yahise atangira gufungiramo abanyapolitiki b'abanyagitarama. Izi gereza zose zarindwaga na etamajoro y'ingabo za Habyarimana. Perezida Habyarimana yakoraga lisiti y'abagomba gufungwa no kwicwa, hanyuma akayishyikiriza Colonel Serubuga Lola wahoze ari umugaba mukuru wungirije w'ingabo na Major Theoneste Lizinde wari ushinzwe iperereza, maze nabo bagaha abasirikare amabwiriza yo kubica urw'agashinyaguro. Bumwe mu buryo bwakoreshwaga mu kwica aba banyapolitiki ni ubwo kubanza kubicisha inzara, bamara kunogoka bagahita babahotora. Operasiyo yo kubica yatangiriye rimwe amategeko yavaga kwa Habyarimana akayaha Colonel Serubuga, maze nawe agategeka aba bakomanda bashinzwe izo gereza aribo komanda Nzabarirwa wacungaga gereza ya Gikongoro, havuga Intore wacungaga gereza ya Gisenyi, komanda Biseruka wacungaga gereza spesiyali ya Ruhengeri, naho uwayoboye ubwo bwicanyi muri gereza ya Kigali 1930 yari komanda Habyarimana Simon ifungwa n'iyicwa rya Grégoire Kayibanda. Ku itariki ya 5 Nyakanga 1973, Perezida Grégoire Kayibanda ashimuswe n'abasirikare maze bahita bajya kumufungira muri Rwerere mu cyahoze ari komini Cyeru, perefegitura ya Ruhengeri, mu ishuri ryigishaga ubuhinzi n'ubworozi. Ku itariki ya 5 Nyakanga 1973, Perezida Grégoire Kayibanda yashimuswe n'abasirikare maze bahita bajya kumufungira muri Rwerere mu cyahoze ari komini Cyeru, perefegitura ya Ruhengeri, mu ishuri ryigishaga ubuhinzi n'ubworozi. Yari arinzwe n'abasirikare bagera kuri 15. Nta burenganzira yari afite bwo gusurwa n'izindi mfungwa, ndetse bamugaburiraga ibiryo by'iyica n'ikize. Mu mpera z'1973, Habyarimana yohereje Colonel Elias Sagatwa wari umuyobozi mukuru w'inama y'abaminisitiri i Rwerere, aho Kayibanda yari afungiye, ngo abwire Kayibanda kutiyumva nk'imfungwa k'igihe kizagira bakaganira. Ariko mu mwaka w'1974, Kayibanda yagejejwe imbere y'urukiko, maze ku itariki ya 26 Kamena akatirwa igihano cy'urupfu we na bagenzi be bagera kuri 6. Ariko nyuma yaho gato icyo gihano cyaje guhindurwamo igihano cyo gufungwa burundu, akomeza gufungirwa i Rwerere, ahakurwa ku itariki ya 11 Nzeri 1974, maze ajyanwa mu rugo rwe ruri i Kavumu mu murenge wa Nyamabuye wo mu karere ka Muhanga hafi y'icyicaro cya diyosezi ya Kabgayi. Nubwo bemeye ko ajya gufungirwa iwe, babanje guca insinga z'amashanyarazi n'amatiyo y'amazi kugira ngo ubuzima bumubihire. Nyuma y'amezi abiri umugore we Verdiana yitabye Imana azize imibereho mibi, maze nanone nyuma y'imyaka ibiri gusa Verdiana yitabye Imana ahagana 10 z'igitondo ku itariki ya 15 Ukuboza 1976, Kayibanda nawe yahise yitaba Imana nyuma yo kwicishwa inzara. Uko abari bafungiye muri gereza ya Gisenyi na Ruhengeri bishwe. Ubwo Colonel Serubuga Lola yajyaga mu Ruhengeri, yabajije komanda Biseruka niba Kapiteni Bizimana wahoze ayobora kompanyi y'abasirikare ibyumba ku gihe cya Kayibanda nawe wari ufunze, nawe wari ufunzwe ku mpamvu za politiki niba akiri muzima, maze Biseruka amusubiza ko akiri muzima. Icyo gihe Colonel Serubuga yahise amutegeka ko agomba gutangira kwicisha inzara Kapiteni Bizimana, Munyaneza, Kanani nka Damia, Yani Mivumbi,
Alexandre Ntaganzwa, Aloyizi Twagirayezu hamwe n'izindi mfungwa za politiki zari zifungiye muri gereza speciale ya Ruhengeri. Ngo komanda Biseruka ngo yagize amatsiko maze ajya muri etat major asaba Colonel Serubuga kumuha uburenganzira bwo kubonana na Perezida Habyarimana kugira ngo amubaze niba ari we watanze amabwiriza yo kwicisha imfungwa za politiki inzara. Colonel Serubuga yamusubije agira ati: ese urumva ibyo ari ibintu byatuma ntesha umwanya Perezida wa Repubulika? Biseruka ngo yahise ajya kugisha inama Major Ruzinde wari ukuriye iperereza, maze Ruzinde ngo aramuseka cyane maze amusubiza agira ati: uzi kuri umwana, ese ibyo hari ikibazo ubibonamo? Genda ukora ibyo wabwiwe. Komanda Biseruka ngo yahise ajya kureba mugenzi we w'Igisenyi maze asanga Colonel Serubuga nawe yaramuhaye amabwiriza yo kwicisha imfungwa za politiki inzara ndetse yaratangiye kubishyira mu bikorwa. Biseruka akigera mu Ruhengeri nawe yahise atangira gushyira mu bikorwa ibyo kubicisha inzara nk'uko yabitegetswe na Colonel Serubuga. Lieutenant Munyarukiko wakoraga muri etat major mu biro bya Colonel Serubuga Lora yoherejwe na Colonel Serubuga mu Ruhengeri no ku Gisenyi kugira ngo agenzure neza niba iyicwa ry'aba banyapolitiki rigenda nk'uko byateganyijwe, maze amusaba kujya amuha raporo ya buri munsi. Mbere yo kubica babanzaga kubicisha inzara bamaraga nk'iminsi 7 nta gatege bafite nibwo babahotoraga. Abo mu Ruhengeri bavugaga ko bimuriwe muri gereza ya Gisenyi babageza mu bigogwe bagata umuhanda hanyuma bakinjira mu ishyamba cyangwa se mu mirima y'ibireti akaba ariho babahotorera, barangiza bakabahamba ahitwa mu Kagohe no mu irimbi ryo ku Gisenyi. Abari bafungiye ku Gisenyi bavugaga ko babimuriye mu Ruhengeri hanyuma bakajya kubahotorera hafi y'ikibuga cy'umupira w'amaguru cya Nengo iruhande y'uruzi rwa Sebeya. Hari n'abandi ariko barimo nka Kapiteni Bizimana, Damian Mivumbi, Madame Agnes, Alexandre Ntaganzwa, Aloyizi Twagirayezu n'abandi bari bafungiye muri gereza special ya Ruhengeri bishwe n'inzara batiriwe bahotorwa. Ubuhamya bwatanzwe na mugenzi Justine nawe wari ufungiye muri iyo gereza ku mpamvu zitari za politiki kugira buti: uko twari turi muri gereza twaryaga rimwe ku munsi. Hari igihe Sembagare wari ushinzwe gereza yigiraga muri weekend mukazategereza igihe azagarukira ku wa kabiri cyangwa se ku wa gatatu kugira ngo yongere kubagaburira. Niwe wenyine wari wemerewe kwinjira aho imfungwa za politiki zari zifungiye. Byatumye tumererwa nabi, bamwe bamenyera kurya ibishyimbo byazanye umusatsi kubera kugaga cyangwa se umutsima wakakaye wabaye nk'ibuye. Imfungwa za politiki zigira inama yo kureba uko babimenyesha kuba ruje cyangwa se indi miryango iharanira uburenganzira bwa muntu. Ibi byatumye Sembagare warindaga gereza ku mabwiriza ya Colonel Serubuga atongera kubahana duke babonaga. Kuva icyo gihe nta byo kurya bongeye kubaha. Mugenzi Justine akomeza avuga ko inzara itangiye kubazonga batakambiraga Sembagare ngo abagaburire ntagire icyo abasubiza kugeza aho batari bakibasha kuvuga. Icyo Sembagare yakoraga kwari kuza kureba niba nta wapfuye, yasanga hari uwapfuye kubera inzara bakamushyira ku ngorofani maze bakajya kumuhamba ku musozi wa Nyamagumba.